Yanongeye kugusuhuza kandi nkwifuriza umugisha w'Imana aho uri hose. Uri kumwe na Eugene nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero ngiye kukwereka uburyo ki ushobora gufata contact ukayibika kuri email mu gihe simukadi yawe yuzuye. Okay. Ukuntu rero bigenda, buriya hari igihe tuba tuzi ibintu, ariko buri wese aba azi buri kintu icyo ari cyo cyose, aba akizi, ariko mugenzi we ntacyo aba azi. Niyo mpamvu dusaranganya ubumenyi kugira ngo buri muntu abashe kuba yamenya buri kantu ku kandi. Rero ndahangaha ngira ngo nkwereke uburyo ki ufata contact y'umuntu ukayibika kuri email nyine. Bisanzwe mu gihe simukadi yawe yuzuye. Ahangaha bikunda kuba imbogamizi, kuko usanga nk'umuntu iyo ahuye na mugenzi we agiye kumuha nka nimero ya telefone, bikamusaba yuko yayibika kuri simukadi, akikanga simukadi nyine yuzuye, ariko nta bundi buryo uba wakoresha usibye kumushyira kuri email. Hari benshi rero tutabizi, ntabwo tubizi yuko turabizi ko byinshi ntabyo tuba tuzi, ariko tuba dukwiriye kuba twasaranganya ubumenyi. Ndahangaha rero ngira ngo umufashe ku muntu utabizi, waba ubizi cyangwa utabizi, ariko birakureba. Gusa ni uko nshaka kukubwira ko kano kanya ushobora gufata contact y'umuntu ukayisevinga kuri email yawe, kandi nta muntu ugira smartphone nta email agira. Hari igihe uba ufitemo email zirenze imwe, ariko uba ugomba gucuzingamo cyangwa se guhitamo email imwe ugomba kujya ushyiraho abantu mu gihe simukadi yuzuye. Hari igihe simukadi ibikaho abantu bikaba ngombwa ko yuzura, ntabwo baba bakwiye kurenga 250, iyindi ikuzura, ukagura simukadi ikuzura, ariko buriya ibyiza ni uko uba wayibika kuri email, burya aho ugeze hose uba wayikenera. Kuri phone naho habaho umwanya wo kubikaho contact, hari igihe yuzura, ariko email nijya yuzura yo ni ibintu tumenyereye. Buriya iyo bagize gutya bakabura ukuntu bajyaho, uba wabashyira kuri email. Nkwibutsa ko nyine ubu nyuma y'iyi videwo uzabona indi videwo ikwigisha uburyo ki ushobora gukura abantu kuri email ubashyira ku yindi mu gihe wumva ya yindi ya mbere utayishaka. Ubwo ugomba gufata ba bandi ukabashyira ku yindi mail, aho birakunda nta kibazo. Wowe uzajye ukurikira gatanu kuri gatanu kandi utibagirwa na subscribe. Ya, tugiye gutangira rero nkwereke uburyo ki ushobora gufata contact ukayibika kuri email. Ikintu cya mbere turi buze kwifashisha, turaza twifashishe ikintu cya mbere, turifashisha ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere turi buze kwifashisha nta kindi, ni dore ni iya application, ni application, dore ni application iyo hejuru yanditseho phone. Tukaza kumanuka gatoya, tukaza tugakoresha n'iyi application, iyi ngiyi yo hejuru iy'umuhondo, yangira ngo muri kubibona. Okay, twagiye, tugiye gufata nimero twumva dushaka tuzandike, niturangiza kuzandika. 789020794. Tuzaza tuzisavinge kuri save. Nyuma y'uko tuzisavinga, turabanza tukandikamo izina ry'iyo nimero, ryaba ari iy'umuntu runaka. Basi twandikemo Eugene, ya Eugene. OK, Eugene. Niturangiza dusavinge ya nimero yacu twemejeho izina. Ni ukuvuga ngo hano ikintu nshaka kubereka, murabona hano, urabona tugiye kuri simukadi. Simukadi yacu iruzuye, tubonye ko yuzuye. Ikintu kizabigufasha rero, ko ugomba gufata iyo contact ukayibika kuri email. Uzaza kuri aka kantu aka, uzaza ukande kuri iyi saving to. Uzakandaho bahite baguha email uhitamo nimba ari zingahe. Ugomba guchoosingamo email imwe. Nimba ushaka kubabika kuri telefone, ngaha wabikora nta kibazo. Ubundi ukandikamo izina ryawe, ukabona kuza gusavinga nyuma. Murabona ko iri ready yo kubirimo, ukaza ugasavinga. Eugene saved, ngira ngo murareba ko babitweretse. Ya, nta kindi rero usibye kuba nari nishatse kukwereka uburyo ki ushobora gufata contact ukabibika kuri email. Nanabashimira kandi gukomeza kudukurikira 5 kuri 5. Gusa ngusaba gukanda subscribe mu gihe uri mushya kuri iyi channel. Ya, mwifurije ibihe byiza. Ciao ciao.